Burya agahinda mwumva ntikica ahubwo kagira mubi cyane cyane iyo kava ku bana no kuwo mwababyaranye. Barahagurutse hari mu gitondo bava i Kigali bajya ku Gisenyi. Nari nanze yuko tujyana ngira ngo nzabahishire. Mwana mutoya ararira cyane ati mama ntabwo asigara. Abakuru bombi baramuhojeje bati turabanguka tumusange. Burya agahinda mwumva ntikica ahubwo kagira mubi cyane cyane iyo kava ku bana no kuwo mwababyaranye. Nari nateguye impande isukuye nshyira mu gakangara gatatse. Umugabo wanjye nturamenya abana inzara ntibice muri kumwe. Kandi nawe ntugire inyota nashyizemo akayobo gukunda. Ejo nimugaruka muzasanga uruhisho rwiza mbamaroga. Burya agahinda mwumva ntikica ahubwo kagira mubi cyane cyane iyo kava ku bana no kuwo mwababyaranye. Ibirezi byanjye byarenze mirora biseka byose byishimye. Nkiva ku irembo ngarutse mu rugo agahinda karanga karanyica. Negura uruhisho rw'amarira anyuranye ngo nibaza bazishime. Naruhishe cyane ngo bazarushake nabyo bibi bindi ibyishimo. Burya agahinda mwumva ntikica ahubwo kagira mubi cyane cyane iyo kava ku bana no kuwo mwababyaranye. Bwamaze kwira iravuga izina ryanjye ryumvamo. Umutima wanjye nkumva urakubita ariko ntazi icyo bavuze. Umugororaza utuye aho hafi ahinguka asesa amarira. Nanjye mubonye mbura icyo mubwira ikiniga cyanze iby'umuhogo. Burya agahinda mwumva ntikica ahubwo kagira mubi cyane cyane iyo kava ku bana no kuwo mwababyaranye. Umugabo wawe n'abana bose Imana ibahamagaye mu mwanya. Ivatiri ikamyo yayikubise ntiharokoka n'umwe. Sinzi uko byaje kumera ako kanya, nagaruye ubwenge ndi mu bitaro. Ntabwo niyahuye Imana yaranze, uwampa ngo insindire agahinda. Burya agahinda nkumva ntikica, ahubwo kagira mubi. Cyane cyane iyo kava ku bana no kubo mwababyaranye.